Niyo wamubwira ngo kajya nyoko, ntabwo yabyumva, kuko twe turi kuvuga Ikinyarwanda. Ariko Mana yanjye rwose, ah, iri joro naburaye, uriya musaza nawe udateka yiteze koko. Salama salama, Peter. Ni neza se. Icara wumve mwa. Sha. Ntabwo nakwicara, burya nakwicara hasi mwa. Ariko ntabwo icara nkubwire ibyabaye, ariko ibyabaye urabizi. Sha, mbana n'urusaza ntabwo ruteka amana, ubu nzabigenzura. Umva umunsi musa. Dore rero ukuntu abayeho. Ateka inkono muri ka kantu bakita akandi kameze nk'akajyo ateka mu njyo. Akabindi. Hajya bakita akabindi buriya. Akabindi. Agatekamo, agatesha munsi y'uburiri, agahita akubitaho ingufuri. Ngo ni ukuzamutuma umunsi. Noneho yarambwiye ngo ntabwo nzajya njya ngo natagiye guhinga, nareba umutipe nkanjye wibereho nk'isonga imani kujya mu murima n'isuka, urabizi ukuntu aba ari haso byasanze. Ko bikaze. Gukara gusa sahu. Ndi kumva bikaze kurenza amategeko yo muri uyu mwaka. Ahubwo se mwana, tuve mu magambo. Sibyo, wa mukobwa Anike yiteze. Barinde aya wa mutaramu ufite guverinoma ariko bamwita Mutwe se. Mutwe. Baherutse no kumuhereza ngo maze ubu namumanuka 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 kwegeserera mwana. Uriya mukobwa ntabwo uzi amakuru mfite. Mfite amakuru ngo inaha abahungu bose yaragiye arababenga neza neza. Ingose. Ntaye nka ejo bundi Mutwe aherutse kujyayo. Mutwe nimba ariwe bikubwiye rero arakwirarira. Ejo bundi igihe naragendesha mu gashyamba ajyayo Mutwe. Uzi ukuntu bamubwiye? Amaye nka Mutwe baramubwiye ngo ni imbwa, ngo ukuntu ameze ngo ntabwo yamutereta. Korera geste. Nyine njyewe ejo bundi nagiyeyo, ariko nagiyeyo nyine nihinduye. Uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye ngo azateretwa ngo n'umuntu uzava mu Bushinwa. Mu Bushinwa tayari susi ko nzigishinwa neza. Yagiye guteta Yannick, aransubiza ahita ambwira ngo agatetwa n'Umurusiyakazi ubwo. Oya, tube tubireze, azateretswa n'Umurusiyakazi, Umurusiyakazi. Yes. Yewe we, cya gikorwa kuko ntabwo nari nzi ko ari igitinda nyine, ubwo nanjye cyanyanze. Sinakibwiye kikampakanya. Nese n'ubundi wowe ko ufite gutya hari ikibazo? Nta kibazo, ndabizi mfite gato, ariko buriya tugiye. Ariko reka mubwire, uriya mukobwa mwana hari igihe nyine uba usanga nyine twageze wigize nyine neza n'umuntu mwana wa masindano nyine. Ha, ndakwemera. Reka mwana gwe, reka tugende nyine nanjye njye kureba icyo cyana nyine tujye Aha. kureba. Abagabo baba tugende kwa mushobora. Tugende, tugende, tugende. Ubundi se mushiki wanjye, wewe muri iyi minsi ibiri niba wararindagiye, niba waratonekaye mu bwonko, Ugeze kandi. nanjye ntabwo nzi ikibazo ufite rwose. Ikihe se bro? Dore ngo ntiwateretswa n'umuhungu wo muri iyi karitsiye. Reka reka, ntabwo ukundana n'ibihungu bya karitsiye. N'ibihungu bya karitsiye? Hanyuma se ko wayivukiyemo ushaka guteretswa? Nayivukiyemo ariko ntabwo mbashaka. Ngo wararindagiye, genda warindagiye hariya mufite Agwero aherutse gufunukuza igare rishyashya. Igare muri byo rukundo, igare ntabwo ari urukundo wawe. Ntabwo ari rwo rukundo? Noneho zombi we urabona imirimo afite, ejo bundi aho aherutse kugura ingorofani izajya, iyo ngorofani we ntugaseke, ingorofani izajya itwara ifumbire ijyana mu mirimo. Yego ye, reka reka, ntabyo abahungu ba karitsiye nawe. N'abyo abahungu ba karitsiye, ngaho ukomeza ujagarare, bashobora kuzagutoneka icyo gisebe wikoreye mu maguru, toneka ugasanga bakubyaje umwana w'ikirema umeze nk'ingurube. Ikirema se kubera? Ngaho komeza ubwagarara aho ngaho utegereje Abarusiya. Abarusiya uzi ukuntu barongora? Reka. Bagisatura ni akazi kabiri. kabo. Komeza Birakureba se ubwagarara aho ubundi? ngaho. Genda wawe. Ntabwo bindeba nabi. Genda. Ntabyo gukundana n'abakaritsiye mani. Tugenda tumwigire imitwe, ubu uri umuzungu, ugende umusemuzi. Uzi Igishinwa nzi. Dore n'imvura yaguye, tugereyo. Byihorere njyanye. Twagiye. Wiriwe. Wiriwe. Ya, ndagukunze. Kuba se ubuze bivuze ko warakora wakira. I love you. Mu magakingirizo shagana.